kiraro ishaka kuva mu kiraro ishaka gusenya kiraro kugira ngo ivemo igende iba yabira cyane nda yayo amaganga iriyongera nda yamaganga iriyongera ikine none kimenyetso cyakugera ko inka yarenze nuko yikoze ku mugongo irika ikindi ubundi mu bisanzwe umurizo uba nkaho utwikiriye nda yamaganga ariko inka yarenze umurizo umera nkaho uva ku nda yamaganga igizayo kugira ngo nda yamaganga igaragare ikindi none ikindi kimenyetso ndakuka gishobora kwereka inka yarenze ni igihe inka iba yataye izimwe izimwe n'ururenda ruva mu nda ibyara ruba rweruruka cyane nk'amazi ikindi none aho yikamwa umukamo uragabanuka icyo gihe yenda niba wakamagama litiro 5 mu gitondo iyo ukamye ushobora gusanga ikamwa nka litiro 3 icyo gihe ariko ntabwo ari ikimenyetso kikwereka ko inka yarenze ubyasosiya cyangwa ubiteranya kuri bya bindi bimenyetso bindi kugira amenye ko inka yarenze ikimenyetso kinyereka ko inka yanjye yarenze iyo yatangiye kurinda usanga yurira izindi yisukira izimye kandi ugasanga irakebuka hakurya no hakuna ireba nk'aho izindi nka zaba ziri yabira ubwo rero nkaza kureba nkitegereza nkabona ko inda y'amaganga yayo yatangiye gusa nk'iyorohera bingaragariza ko yarinze cyane ko iba yorira n'izindi mu kugira ngo inka izafate twese tugomba kubigiramo uruhare haba mu veterineri utera intanga haba umworozi abo bose bagomba kugiramo uruhare kugira ngo inka ifate nayo mpamvu kugira ngo inka yawe ifate inka niba wayibonye mu gitondo yagaragaje ibimenyetso bya bimenyetso twavugaga byo kurinda uhamagara veterineri n'ukuvuga ngo inka biraterwa nimugoroba guhera saa 10 gusubiza hejuru bishatse kuvuga ngo niba ibimenyetso byabonetse nimugoroba nyuma ya saa 6 inka ibizaterwa ku munsi ukurikiyeho mu gitondo ku buryo utagomba kugenda ngo urenze saa 4 tuvuge urugero iyi biosta irimo imfizi yitwa veno iri mu bwoko bwa frisone no kuvuga ngo nitumara gufata imfizi ya veno tumaje kumena ko izo ntanga ari nziza turaza tukazibika aha ngaha muri iyi biosta muri biosta haba harimo za kanese murazibona hano intanga muri buri kanisteri hakaba harimo intanga nk'uko twaziberetse hanyuma kuri kanisteri hakaba hariho izina ry'imfizi igihe twayifatiye n'umubare w'intanga na post freezing n'uburyo twazipimye tubona ko ari nzima zishobora kujya gukoreshwa kuri tere igihe inka yarinze umurindo umara amasaha 12 iyi nka yarindutse kuyitera ntabwo biba bishoboka iyo umworozi abivugiye igihe nutera intanga akagerera igihe kandi afite n'intanga nawe nzima icyo gihe inka irafata nta kabuza inka igihe irangije guterwa intanga hakurikiraho nyine igikorwa cyo kumenya ati ya nka yatewe yarafashe cyangwa ntiyafashe icyo gihe nk'umworozi tumugira inama yo kuvuga ngo niba tuyiteye intanga yenda uyu munsi turamubwira tuti nyuma y'iminsi 21 cyangwa nyuma y'ibyumweru 3 azarebe kubera ko inka itafashe nyuma y'ibyumweru 3 cyangwa nyuma y'iminsi 21 inka irongera ikagaragaza bya bimenyetso ko yarinze iyo nyuma y'iyo minsi 21 itagaragaje bya bimenyetso icyo gihe noneho dutangira kuvuga tuti inka yarafashe ariko tukazabyemeza neza 100% ko inka yafashe nyuma y'amezi 3 no kuvuga nyuma y'iminsi 90 wa mu veterineri umworozi agomba kumenya ko agomba kongera kumuhamagara akaza noneho kugira ngo akore munda amubwire ko yemeze 100% ko inka ye ihaka